Biriya bintu Ntimbwire neza uba ufite undi zana uyu ni Ndi kukubariza. Ngaramukumbuye, nawe ambwira ngaramukumbuye. Gakumbuye nde njyewe? Ngaragukumbuye bya danger. Yego, aramkumbuye. Akumbuye uriya uyu. Imbeba. Iri inyuma, uretse uretse uretse. Mugabo bose nawe araje ataye mu kanya. Ndicuza umuvandimwe wawe, ndicuza. Yababa we, yabaga ari igihe yabaga nicaye ahangaha. Kuki umugisha ujya mu mabyi? Yabaga ari igihe wicaye ahangaha. Ariko wambabariye. Akinkuraho gato, akinkuraho gato biriya kidogo uretse gato. Gabanya amagambo utahe. Va hano, va hano. Ni ukumutikura nkamubyaza basi. Umugisha se ukeka ko uzava muri izo nkweto ngo mabuja, ngo winkoraho, ngo bose nzapfa ntacyo ugezeho wamabyiwe bose nko mu y'inkoko. Ntimbwire neza uba ufite undi zana uyu niwe wagutumye. Ariko nuko ariwe usohotse mbere kandi umugabo ari buguhereze. Hakoresheje ubundi wowe urumva. Ariko mugande uba uri umwana mwiza, reka uba witonze. Jya ukomeza ube umwana mwiza ariko. Umwana mwiza bisanzwe, ariko cyane kureba nta kintu bimariye. Mbese mva nkwakiriza iki? Ariko umusamu ubaye ibintu binyuze ibintu by'inzoga. Genda umuhe amata. Bito bya pombe ni haramu. Nkwishyushyu. Wabanye agafanta kabisa kuko hari nonze ari izuba. Citro. Ayo ari yose. Nta kibazo. Chéri, arazana ibintu waramutumye arabimereza nawe mbizi. Wowe se hari ibintu wari watumye? Hari gahunda wari ufitanye na zana? Ibintu byose wabindekeye. Se hari ikibazo kirimo se w'iki? Wowe ikibazo by'urugo byacu byinjiyemo gute? Wowe kuki utampamagaye mbere kugira ngo ubanze ugere hano ku muryango? Jya ukoresha telefone, urayifite, umuhamagare ati bose nahageze. Telefone Niba byumvikana. yanze mani, ntabwo yanga. Hanyuma se wirirwa mu rugo umara iki ku buryo unanirwa no gucaginga telefone? Chéri, Ubwenge buke gusa. byari ibintu byawe yarakuze mu mwanya, ubikuze mu mwanya, nta kibazo. Chéri, narakubujije kugira gute kugira ngo ure na zawe, birumvikana? Jyanira mu nzu. Uri kureba ibyo. Ese kumureba uriya mujye najya ndeba umuntu utajya wambaye ikariso, ngenda mvugana n'umuntu muremure n'inzobere nawe Cyangwa bose usigaye n'umutuku. muciriye. Jyawe. Ha, kasha, muga. Yaba yacenga n'ibintu by'ibikecuru zawe se. Haji, haji, haji. Ariko se bimeze bite? Haji. Maze iminsi utaza no kundeba, byagenze bite kweri we? Kumaze iminsi utampamagara ngo unyereke amafaranga. Basi sinkaguha, basi kankwereka, sibyo? Ejo. Ejo uzampamagara. Nta kuntu waza nkaguha bitanu, basi ugatega basi ukangupa ibintu bitanu turi kukumara. Nanjye mamaze igihe kinini cyane. Yemeza amafaranga nzakuryohereza. Kanguhe bitanu, umusigaremo bitanu, izina Ye, ry'Imana. 10,000. Muga, iyi nzu tuyishyura angahe? Uzi n'iki gihe nyine ugutikura, ntabwo uba ufite abandi bantu kuko uba waragize nk'aho Haji, naguciye. Amafaranga ukura mu misigiti yose uyobora uyakoresha iki? Mva mubwiye. Urihangana rero, agafanta kagize gakonje ndakabuze gusa imfunguzo zose. Niba ubyihorere imfunguzo ze ntabwo birakunda. Akira. Ukikora nzi ko ari idongo. Yego, so ni ngombwa ngo. Udusebye. Ariko n'ubundi nanze kuguhera mu ntuze mbireba mu kirahure mbireba, kuko nese ndakuyobeye ubwo mu kanya waba wabimennye. Mama, ibyo byose nuko nashonje, mumbabarira basi. Basi niba ari ibishyimbo, mumbabarire basi. Okay, sawa, amandazi abiri. Twe turya Mugabo, wenda ibitunga. uravanga, twamaze guteka, uravanga uriye, sibyo? Tukugaburiye. Ruguye. None se muga, amakuru ya Toni? Akazi akavamo kanyarutse. Muga, Yeah. amakuru ya Toni? Wiki. Ese n'ubundi nabwo ukabitwaye ayo wabimubujije? Nzamusindira mu mucyogoranyo, ubwo ni bwo bwambo se mushaka turumvikana. Jya umenya ko ngukoresha utankoresha. Kumbwira ikosa nkoze cyangwa icyo nakabaye nkora ntibikureba, hano ni iwanjye. Nta kibazo. Mugendera ku mategeko yanjye, we n'umugore wanjye, turumvikana. Amakuru ya Toni? Niba ari umuntu umeze neza kuri ino si Imana, niba ari umukire nziranye nawe ni Tony. Ameze neza, yabonye akazi, aradedema, bya bitaba byaragiye biba nk'igipondo. Yabonye akazi hehe se kutambwiye? Afite umukire w'Umufaransa akoraho. Akorera Ariko ni umukire wategetse, none asigaye yitaba telefone akavuga mu Gifaransa, asigaye avugana n'abantu b'abazungu baba hanze b'abagore. B'abagore? Mugambwiza ukuri, Toni aba ari Abagore bafite kuvugana n'abagabo? abagabo, abagore bafite abagabo cyangwa abagore Mu abakobwa? Gifaransa, umurenge hariya mu Gifaransa si umurenge ubwo numvise bavuga ibintu by'imirenge mu Gifaransa, ubwo hari baramurongo niba atarongoye. Eh? Se, aritonda sha muganda, muganda birabeshya mama. Kandi ubwo ngubwo ntihazamo ibintu by'amafaranga, urambwiza ukuri, ndakuzi. Amafaranga, ndaguha amafaranga. 078. Nyine banza Uracyayifite? umbwire, mbwira nese nimero ya sinya ufite subiza, banza umbwire tunameze ute nyine. Leta irazima ko igiye kuzima, wambabariye. N'undi ninyagwa n'undi iraza kuzima, nese ndaguherekeza tugere kuri Tunameze neza, ameze neza, aracyatumbaganya kwa kundi mu munsi. Eh. Nta kintu kijya gihinduka. None se kuko yabonye asigaye akorana n'abagore? Kuri mu gipangu cy'umukire. Se, iby'abagore. Se baretse akatubwira. Iby'abagore bizanye ute? Muganda arabeshya yewe, muganda arabeshya. Oya, Tone akora ahantu asigaye akora mu kigo cya ni umupapa w'umuzungu ufite imisatsi myinshi mwiza, ankunda kubi mani. Ngiye kumureba bahita ambwira ngo nimujye, ngo ninjye mu gikoni njye kureba icyo mfata. Uwo mupapa? Nkajyayo nkafatira ikintu cyose, nkarya, nkanywa. Usigaye urira ku muvandimwe? Yego, zikavugana n'abantu, ni umukire, tumubure ni umukire. Asigaye noneho asigaye ameze nk'umuntu wa danger, asigaye atwara n'imodokari, avugana n'abantu b'abazungu hanze no muri Tanzania, no avuga Igiswahili. Mwese mbafite mu nshingano, jya umenya aho ubarizwa rero. Reka nsubire mu kazi, n'ubundi nta kibazo. Ntongere nkwiyame, nibiba bibaye ntuzongere kubikora, birumvikana? Ntabwo bizongera. Niba ngutumye ikintu, guma hariya mu kazu kawe. Ikibazo ubwire ngo waje. Nta kibazo. Niba Nta usohotse kibazo mbere, kigomba kuki atari kuza. usohoka kandi Zamuka kunyumva ibintu ndi kubwira. Ndabyumva. Ngaho ujye mu kazi kawe. Sawa. Muganga, tubwire yewe, turaguha idifanta. Yego. Ii, N'amafaranga nari nyayampa. Turayaguha. 07. Turayaguha. Ndayaguha. Muganga. Uramuhangaye? Ndamuha bibiri. Naye ndamandi bibiri. Tayari bine mumpe. Nyine tubwire. Ijya kuzima telefone. Tubwire. Ariko se ndayabikuza? Tone arabakumbu, Tone ari umukire, ameze agushantuze, Tone arahari. Akumbuye ndi hagati yanjye n'uyu? Yego. Yamubwiye. Ninde? Ninde? 078. Naye ndashyiraho andi bibiri. Ubwo ni mu 6. Oya, ubwo byabaye umunani. Yababa. Mbwira. Ngaragukumbuye. Amakuru yo kujya bigende bite? Simero kutamukunda uvuga ngo ni mubi. Ndi kukubareza. Ngaramukumbuye nawe, ukunda ambwira ngaramukumbuye. Gakumbuye nde njyewe? Ngaragukumbuye bya danje. Yego, arankumbuye. Akumbuye uriya uyu. Ngaramukumbuye. Oya, yibeshyaga, ndewe niwe wakumbuye. Ndavuga yavuze wowe. Muga niwe. Iyi nizo kibude ngini ndetse uyu nguyu niko kwita. Inde? Ni wowe niko kwita. Iki? Eh, amwita ki? Kibudenge ngo nizere ngo ryari umwami w'Umwongereza w'abahanzi. Aragukumbuye, ahora ambaza ngo se bimeze Akumbuye bite? iki gute? Se mujya muvugana? Njye ntabwo mvugana nawe. Ntabwo bavugana. Uyu se baba bavugana? Ikibaze ko yaje na hano akanga kumusuhuza, ntibavugana, akarinda atana n'ijambo "hey". Ahubwo ubwo wasanga n'ibyabavuga. None se wowe witwa nde? Eh? None se uyu we kamutazira? Ah, oya. Mbega none se umukobwa w'inzobe uri inzobe kumurusha se? Umukobwa ubyibushye ni wowe se cyangwa Ntabwo se? kuri inzobe. Ahubwo ndi inzobe, mama. Mama, amafaranga yanjye. Mbwa ndayaguhaye kubera. Oya, baragukumbuye. Kanjya kukurebera akandi gafanta. Yego. Eh, zane tubiri nka cyangwa. Samu! Dore hano harimo imbeba. Hano harimo imbeba. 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 Iri inyuma. Uretse, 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 njya kuyireba. Ubwo yarindiye. Uretse njya kuyireba, bazi mugumye hano. Uretse basi se ni nini? Ni nini cyane. Twari igiye kundya. Barakajya kubireba, reka njya Mana kuyireba. we, Reka njye munsi kuyireba. oya. Basi tujyane, basi Oya, tujyane. ntabwo najya mu nzu. None se harimo biragenda imbeba. gute? None se njye wa Ibaze boss aramutse aje akayisangamo. Uretse njya kuyireba, sibyo? Guma hano. Uyibonye nka he? Aho ngaho. Ushaka se wenda bakunda utagira n'akazi, wirirwa wiwubunga hano. Ubu rero buriya ameze neza, bikakurya, wagabanyije ishyari, mwana. Twagiye, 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 twongere. No, umuto. Action. Scene ya 36, dutangire, action. Uba wabuze ibyo ukora ukaza hano gusa kunesha umutwe, ntabwo urwinjiramo. Nta bintu se bamabuja baba basigaje ngo nyine ntiriya mwana? Nta bihari hano, bararya bagahanagura neza neza neza. Kandi bagiye kuri hanze nabo uba ufungiranye. Ariko mba ndi mu kazi, ntabwo ndi nkawe wirirwa ubungabunga usanga. Ese wazaje ukamfasha nibura, ukajya wicara ahantu bukarinda bugoroba ugatahira iwe? Ese ibyo baba barwaye basi nta nubwo ubona bisize hano basi imana nasi asa wajya Uzi unasize. ikintu gishekeje se? Kuba uzi ko nzaza kukureba. Ikintu gishekeje ni uko nanjye ntajya ndyamo hano. Urya he? Njya hariya hirya muri za kantine ziri hariya hirya. Baguha amafaranga angahe? Hey, Angahe? oya, iyo ngayo yihorere. Masengisa basi. Ntazo. None ibaze yuko yarekeye Si urwaye wandwaza. Yarekeye kuyampa cash, ubu yishyuye hariya ukwezi, ndagira nkarye ku manywa na nijoro. Ese gerageza njye mbwira nkabitekereza nka basimbizi. Bosi yagiye, ubu urasohoka ukaza kurindira hanze bagavuga igipangu. Neza. Yaba arimo ukinjiramo ndani. Dore mba nicaye hariya hirya. Ntose uzi iki? Nta kazi. Cyane biba byakaze ku muhanda, mwana. Gute se? Mba ndi kureba epfo na ruguru, nkareba nkabona wapi. None se ubaye ute, mwana wanjye? Niwe nagira ubunja kukureba kugira ngo basi ugiye inyuma, basi ubamo 1800. Yapa, ukamye ikimaze nanjye ubu nta kintu ndiho. Mu kanya saa 6 ndajya kurya. Wirunguruka amahano, nta mwene wanyu urimo uretse ngiye, kandi ngiye turi kumwe hano hanze, turarebamo icyari. Nikopeshereze kubera wambabariye. Nikopesha iki? Wamagara muri ba baturanyi b'iwawe. Sibyo? Wowe wavuye iriya hirya kwa, ntabwo Matilda yagize icyo akumarira? Tumaremo ideni 35000. Ngwiki? Sha, barayakanda, barayakanda. We nturaye 35 n'umushahara tudakorera ni wowe urawurya. Uzi ubundi baza guhemba ryari kugira ngo basi mbe ndi hano hafi? Mwihorere, bampemba se niwe nkorera? Njye nzajya nkumenyera inzu Gusa wabwiye bose akaba aguhaye igice. Kikize. Cy'ukwezi. Hanyuma nuyaryoza inzu ubamo uzayishyura? Mugurishemo bitanu. Inzu uzayishyura iki, kuzi ko ndi hano kubera wowe? Nzaba nayabonye. Wowe wabuze nayo kurya uyu munsi, uzabona inzu? Nahora ibintu nkora sinjya hakurya hakuno. Ntabwo bikunda, genda ubikore n'ubundi urarya. Ntabwo bikunda, ngiye ntabwo ngiye ubu aka kanya nanjye ntegereje kujya kurya, kuko urabizi hano. Rega hano, reka ngusobanurire ibintu bya hano ukuntu ugiye hano. Nanjye mabaye ku itegeko. Ubu ngubu iyo boss asohotse nza hano, yakinjira nkinjiramo hariya, nkicara hariya. Ubwo muri make ndinda hanze iyo adahari, yaba hari. Nkarindiramo imbere. Ikindi cya kabiri, sinemerewe kuryamo hano. Dore ubu yishyuye hariya hirya kuri ya kantine, hariya hirya. Ntabwo nemerewe kurya ibiryo bya hano. Ayo yose ni amategeko yampaye. Yarambwiye ati aho kugira ngo ujye urya hano, jya ugenda ujye kurya hariya hirya muri kantine, narakwishyuriye saa sita na nijoro. Urumva? Icya gatatu, hano nta wundi muntu wemerewe kwinjiramo cyangwa se nka kuko na mabuja nawe ubwe ntiyemerewe gusohoka kubera itegeko. Mabuja ntabwo yemerewe gusohoka. Eva. Arimo se? Asohotse yagenda agiye. Arimo? Arimo. Mbese nta kazi agira? Akoreramo hariya, ni ba bandi bakorera online, abakire sohora abanyabiro. Ni mu kigo yakorera online. Baba bakorera kuri za mashini, kuko baba bakorera ibintu bya shipping. Ndavuga shipping se wowe warize urabizi? Sinzi. Kiwarata gusa. Shipping si ukubaka amasoko ataruzura. Aho umva ikindi kintu. Umva ikindi kintu. Ese kumva ko bakwishyuye kantine watse nkajyayo uno munsi nkajyayo? Wowe se ujyayo, wowe uri mumaze, wowe uri Toni. Bashaka ubundaza. Ariko uzacunga neza, buriya hari ikintu baba bakuziza utazi. Kijyanye n'iki? Nta bunyamwuga ufite mu kazi, kandi iyo bakamaka mu kazi nabikora nakweretse. Icyakubwira ko kuva nagera aha nibo bantu bo barambwiye ati dusigaye turyama tugasinzira pe, ibaze ko nta n'inyoni kijya hejuru y'ibati. Bagushakiye imbwa se ko ufite irungu, imbwa ikaza Oya, nta mbwa, imbwa si imbwa y'iki urugo erega uru rugo rwizera Imana, kandi urugo rutizera Imana ruzana imbwa, rucirira imbwa. Ubu barakwizeye. Fo njyewe nyine iyo ndi mu kazi bazi ko ko bose ko bafite televiziyo nyinshi, basi gufata imwe ukayimo tukajya kuyigurisha tukabaho. Ariko ntabwo babimenya. Ariko ubwenge urwo bwawe nguru ntabwo rwaburamo Oya, televiziyo reka nka cumi nkubaze, n'ebyiri. reka nkubaze. Ubwenge bwawe barabutemye, bakuruye igikoroshwa baciramo, bimeze bite? Njye nta televiziyo, ahubwo mba nkubwire, mvira aha boss atagusanga aha. Amasaha yo kuza. Udura uwo amasaha arimo aregereza icyo cyo bari mu nzu iminota 30 babarira, utazanteranye n'abantu baba bavuga ngo uje kungumura ejo n'ejo bundi ngo tuzabe. Basi imijumbe nitahe. Genda ngenda. Senyi sese basi. Ntayo mfite. 300. Ntayo mfite. Umujinya watanze. Sene ya 34 action. Zamu! Zamu! Ngwino hano! Murambabaza. Ese uko gufata gutyo wowe ubabaye? Zamu, bimeze bite? Ngo byagenze bite? Gute winjiye muri iyi nzu? None se ngaruka tujye mu nzu.